Kigali News Channel. Stay connected, stay entertained, and stay inspired with Kigali News Channel. Yes, ngira ngo muri kutubona nje nakagarara mwite ebana mwite ruja ubundi sigaye nkwita ruja wandi umwuzukuru ari kwe barabiza sige nawe nandikisha ubu tukaba dufasha urugendo rero twerekeye ahantu hitwa Kayonza weyu Kayonza magendane natwe mu rugendo rwose rwacu rwose kabisa shuri byagenze bite Igenda shuri byaje iyo ugiye kwiga ikintu ntabwo yumvamo akantu k'ishuri ntabwo babyumva se ariko ubu turerekeye kabisa cyo dushyize imbere n'Imana twagiye Dadi we wari umeze ute sha tukaba turagiye kuki mugira ibikapu bishaje bro babi mane ikiri imbere twerekeye kabisa za Kayonza amapipo arabwete koza mwakoze nuko tubona uturaje ndagaswe akugada nakuna kuita agasengesho hanze tukirageza Imana no kuntu buri abantu bumva ngo abahungu turamanutse Kayonza agata bakubita n'ibitego byaganje ntago njya byizeye bakakugira ishyamba hari abakugira ishyamba ndagaswe twagiye manze mutabanya umuyaga kagarara senke Imana ntagikunda urusaku none Imana turi imbere yawe tuhagurutse ahangaha twerekeje za Kayonza je n'abavandimwe ariko ibintu byitwa imitego banzisukure mu nzira ahungu twigirayo amahoro komeza duhe imbaraga wallahi ubundi ibintu bikomeze byigendeye neza erega turabizi ko Mana ukunda story nawe kubyeza kose uri mu ijuru akore subscribe Satana nashaka nakore subscribe abireke ariko icyambere nuko wakore subscribe kuri Kigali News Channel barumeze batwatwe rero baramuborotse komeze bari natwe mu rugendo haba twebwe ahubwo zerageye komeze ikirwe hejuru amen hari ikindi mbaza yo amagambo kagarara yagiye akoresha ngira ngo atamenyereye mu gusenga oya gusenga ni ugusenga yose amagambo yo gusenga na ayahe uwe mbwira amagambo nese wanasijambo Imana yashyize mu muntu berekeye Mana wajya kubona ukabona abantu barabimenye ugasanga ni ibindi bintu impamvu umuntu agomba guhambura ibitego biba biteze ukabura ahambuye byatanje umva mpambuye kabisa yego gusenga ryari nyine gusenga mu gitondo na n'ubu ndasenze nsaba ibiceri uvuga ko Imana igufashe mu kugenda neza ariko ubone n'ibiceri yego birakora cyane ikintu cya mbere Mana ikintu cya mbere kabisa rero Imana tujye imbere agiye rwose Imana iri kuvuga ati mbari imbere twakabonye akantu kagarara yahoze yibaza ngo tekinoloji nayibagije none ubwo turekara akaboro karimo nikikaraga urabona naho n'ahantu ugafata igihugu ukibaza tekinoloji irimo niye byaba biri kuncanga ahubwo ni akagimbo tukaba tugiye gushaka ibiceri
Imana idufashe tubibone ubyaza kose turijye yatanze urugendo inda yizabusoza mwana ikintu bavuga ngo ijambo ryahindura ubuzima ribaho. Njyewe natekereje ko ari nka gapfa kuko uba uhinduye ryahindura ubuzima enye yego enye uvuze gute gapfe gapfe yahindura ubuzima kuko urumva ugiye mu bundi buzima wumva bwo butari bwa ariko none ahubwo ariya magambo abantu baba bavuga ni ijambo ryagukorera icyo ubuzima ritaguca intege jambo ntabwo ryaguca intege ariko ntabwo ryahindura ubuzima pe ngo iyo bavuze ngo ubuzima nyine burahindutse niko buvuye mu isi ugiye ahandi hantu naho kugira ngo Hitler yaravuze mwavuze ngo ijambo ryahindura ubuzima oya ntari yavuze se yapfuye amajwi uramutse umenya ko ugiye gupfa sibyo ni ikihe kintu wakora nibura nko mu minota bakaguhereza iminota 2 ahubwo ati urahita ucaho ni ikihe kintu wakora ni uguhamagara meri wanjye namubwira ni aho wanzanye dore nsubiye ahandi hantu ubundi nkahita ntabwo nakoresha ubwo se ntabwo biwani zaba zishizemo ari nkaho nk'esheshatu ariko ukanasenga Imana uti Imana nimba koko ibyo batubwira ari byo umbabarire ibyaha byanjye ibaze none ubikoze gutyo ntupfe sinzi nimba uri kumva icyo ikintu cyakubaho nyamara wariye amafaranga yawe yose iminota ikintu nakora ufite nka miliyoni 6 kuri konti yawe ikintu nakora bon ikintu nakora njye ni kimwe cyonyine ndamutse nkamenya ko ngiye gupfa tagarara iminota 2 iragushiranye sinzi uburyo nabijyaho ariko nashaka uburyo bwose bubaho ajya kureba umusaza nimba umusaza wumve piki ambwira ati warakoze kuduha igihugu kirimo amahoro icyo kintu wakora mu minota 2 minota 2 ahita nipfira ntari ugahita wipfira kandi harimo tekinoloji ubundi ninde wabikubwira ugiye gufata kandi nabaze ibibazo muganga ariko se bajya bakubwira ngo azapfa mu gihe kingana gutya ntabwo bizi ntabwo wamubwira bashobora kubibwira umurwayi ariko ntabwo babikubwira ahubwo urwaye muze wabwira umuntu urwaye ngo uracigaje imiti 2 ngo upfe oya ntabwo bibaho undi wagakwiye kubaza ngo ahubwo ukomeza umwongerera imbaraga ngo uraza kumera neza DJ waje mu Rwanda bamubwira ngo uzapfa nyuma y'imyaka amazi umuzi ndamuzi ni DJ Dizo none se ko bari bamuhaye icyumweru agakubita amezi none ukuntu abantu ari abagome bakajya bahora barekaraba ngo ko umusaza atavamo ntabwo ari beza mwana umuntu apfa igihe cye cyageze mana iyo bavuze ngo ajya ngo umuntu ngo guseka wishimye no guseka wishimye no guseka wishimye ari uguseka hari inseko iyo bita inseko izira imbereka babyita kunyinyura kunyinyura cyangwa gushishura hari no gushinyika ngo yasetse ngo yarize kubera kwishima oya biriya ni ibibazo nyine abavuga ngo ebana hari ibintu aba abitse muri we ngo bagushingiye ivi agahita arira uzi buriya arize abavuze ngo ndanze mvuye ucitse genge ndanze ncitse genge ko ukana bukumva mwana byose cyamanye yo uyirebye mu rubyiruko muri iyi minsi ubona ari iki cyabuze cyane cyane mu rubyiruko ikinyabupfura ikindi kintu kwihangana ukumva ko gukena bibaho kandi ukeneye bigatuma ujya mu ngeso mbi cyane
icyo kintu cyo kwihangana ni ibisazi mu kinyabupfura. ni ibisazi. Agara wowe ubona ari iki cyabuze? ikintu cyabuze se ikintu cyabuze mani n'ubundi nanjye nsinjya kure y'ukuri majavuze ariko ni ukumva wakira ejo wowe washaka ejo kubyuka kwabaye coach gaye kandi ntabwo bikunda urashaka kuryama ngo ugiye ngo wabaye coach gaye ntabwo ibyo bintu bikunda mani. None se mutekereza twaba tubayeho gute tubayeho nta interineti nta mashanyarazi sibyo nta telefone bumva ubuzima bwabo bumeze baba tubayeho neza kuko na mbere babagaho. bwaba ari ubuzima bwiza cyane. Hano bahinga imbuto, inyanya, Mbese Amag, ni ikihe kintu mwembi mwitegereje kuri iyi si abo mutari muzi kuba bana n'ikintu ariko utari uzi ko ari ikintu wenda cyaganje mu buryo bumwe cyangwa ubundi? sha kuri njyewe ntakubeshye ni inshuti. Inshuti warazitegereje se ubona? Narazitegereje nsanga n'ibisazi. Usanze ari ibisazi. Agara wowe ni iki? Shanjye ikintu nanone iki kintu ngo ntabwo nzi ko umuntu yakwanga atakuzi. Zina ry'Imana abantu barakaye manje. Wapanze atakuzi? Ni ukuri pe. Umuntu bamuha yanakwica kandi umuntu ntaho muziranye. Mbese umuntu mutaziranye ubwirira he cyangwa ubibonera he kandi umuntu arakwanga. Mutaziranye? Umuntu arakwanga atakuzi. Ni iriya somo se wakuye muri ibyo bintu nyine mu bantu muri abo bantu bawe Amag no muri izo nshuti zawe? Oya njyewe nabonye ubuhemu buremereye cyane ariko icya mbere ni ukuvuga ngo ni ukubyakira ukamenya ko izo nshuti ari iza hafi, inshuti ya hafi ubundi sinzi. Tekerezaho nagiye gufata inkoko nkazigira inshuti zanjye za hafi, urumva atari ibisazi. Yagiye kubikora se atareba abantu manje. Ziragurizanya, inshuti zirasurana. Nta nshuti zibaho. Inkoko itera igise nka sindigurisha, ibi ngurije Inkoko se yagutuka. Ibihugurije. Ingurije nanjye nkayigurira ibiryo. Agara wowe ni iriya somo wakuye mu bantu cyangwa muri abo bantu bawe bakwanga batakuzi? Sha nuko bagendera kure mwana. Nuko bagendera Nuko bahunga ndicyo nabonye sha. Bro, uyu bundi ugendera muri metero ebyiri nyuma ye bro. Ngo agaswengereri. Isengesho ni rya sengesho. Irya sengesho nakubise mukiro agasengesho nakubise tugiye gutangira mwana. Unguze hano nari kwisanga njye nari kuba ndi imbere. wawe parame yari kukiza. Agaswengereri. Agara Yo. ikihe kintu wowe wabonye abantu batagifata nk'ikintu cy'ingenzi? Umanuke hano mwereke hariya kuri raro. Ikintu nabonye wabonye nyine abantu bategereza agaciro kandi ikigo nacyo kinari agaciro. ari ikintu cy'agaciro. Ni ugusenga mwana. Gusenga. Kandi usize uri gukunda. Gusenga. Nyine abantu benshi babifata nyine nk'ibintu bisanzwe biri aho ngaho urumva. Ariko man ibi ni ibintu bya danje man bituma ubaho neza. Yaba mu bantu mu buryo bw'isi ndetse n'uburyo n'umubano hagati yawe n'Imana kwiyongera man. Yes. Ubu tukaba tugeze ahantu hitwa Nyagasambu, hamwe bavuga ngo rirema. Anga nyandi Nyagasambu angari rirema. Ari ukuntu kera umuntu yakubwira ngo bone Nyagasambu shango rirarema ngo bro. Suzuka album yanjye ariko yitwa se. Yitwa Nyagasambu. Igiye kuvamo. Yaragufu. Amag, wabonye amani. Turi live. Kiri hati ba. Ubu turi live.
twebwe twaje twahereye ku isengesho nasize mwaryumvishe bwa mbere ahubwo Imana ikomeze urumva imana wemera ko ikora Imana irakwanditse cyane rero narababwiye ngo bwira abantu muri makiya turi mu karere ka Kayonza twaje gusinya kontara amasezerano y'ikoraniro n'urugamba memuretse ntabwo nakwamamaza nticaye muri mariyoti tonda gake nagiye ahantu haciriritse ariko reka mbabwize ukuri murababwiye Imana yatembye iradukunda pe ne uri no kutwanga akantu sinababwiye narababwiye narababwiye ngo kunyanga kwawe uri guhangana n'Imana njye ntabwo ndi mu irushanwa reka nyiri jambo muri guhangana babonye gute byagenze bite twebwe se erega narababwiye ngo ibyo dukora byacu ni biri international ariko reka iyo wumva ngo iyo bro kamubwiye nyine ibi ni ibiki iyo wumva ngo ndabizi neza abantu bari ikiganiro biganiro twagiye dukora nagiye mvuga ngo abamarika bakoze subscribe kuri Kigali Note Channel bisobanuye iki ariko reka nkubaze Kagara Ama-G the Black mu Rwanda brand ambassador ko ntabwo kwemera ku bantu ngira ngo wivukagarara yego aba brand ambassadors b'uruganda buretse kuvuga buretse gato buretse ngo diri yari imeze buretse gato diri is done bro buretse gato mwana baba muretse wabonye ukuntu umushoferi wacu yarura rezo zikabura cyane shoferi uriya hariya ntabwo udukoshora umushoferi wa njyewe navuze ariko buriya akantu kurya mujye mukubaha yagiye yarura amatako gusa ibintu by'amatako nimugakine n'ibiryo amatako nayo ntabwo byari byoroshye Kagara nawe afite ukuntu amatako yagiye ariko ntabwo najya hashoferi mwana uzi ko nyine se mbura neti wawe tekerezaga ko namubwiraga ngo ambabarire ntakore ikosa byazadushya ntakore ikosa ryo kurya ibiryo byose ngo bimare kugira ngo atadukoresha accident uzi ikintu cyitwa ivutu kugwa ivutu aravuga ati n'ivutu n'ubu ngubu agiye kurya ibiryo by'icyumweru ubu ntabwo azongera kurya vuba leta ni saving food abantu babonye dutangira urugendo bamenye ko tuvuyeyo amahoro kandi ibintu bitubayeho cyakoza muri uyu mwaka ni ubwa mbere mbonye contract iremereye cyane kabisa wenda mfite na za B1 Jean yego dufite na za barujama phone shop ariko ibyo tubonye noneho biriya byo ni ijana b'abantu reka nyine ni byo bavuga ngo tuzarebesha amaso yacu tuzabigeraho utako mu ishuri oya ishuri ntubizi se akantu k'ishuri bw'abakobwa akantu mujye mukazirikana babaye kontara yo mu kinyarwanda uyu bamuhiye mu cyongereza akantu k'amashuri Kagara ukuntu yaganiraga na Desha wako wanyumvaga teknolojia reka turuka mu gihe gihugu cyakoze hariya arangomba kubanza kumubaza fresh nkagwamo so muri make dushimira abantu batureba nk'abantu batwakiriye abantu baduhaye contract abantu baduhaye contract ubu rero hagiye guhira rimwe mbega turi kumera nk'aho turi kubateguza gusa bazayabona ndetse bidatinze vuba Ama-G bari kugenda mu mihanda nk'iyi ngiyi ryari ndi kuva mu rugo kwambuka Nyabarongo
se bavuze ngo nduwigakenkesha ariko first of all ntabwo nabura kuvuga kino kintu njyewe uriya ntabwo njya nshimira abantu ari uko umuntu mbonye agiye njyewe first of all ngo ndashimira abantu bo kuri Kigali News Channel nshimira n'Imana kuko ndimo ndavuga ngo first of all reka nshimire Imana, the second nshimire Amag the Black musaza good man tugomba kurya twe ni grand frère man urumva bamwubaha arabizi cyane mbo tunashimira abantu bo kuri Kigali News Channel ariko niryakosa urabivuze rege narabivuze ibintu mwandivuga sinzi impamvu mutaryumva dubura n'amajya arabizi ariko nabo kona akavuze none ndacyavuga ibyo kosa abonye ivumbi rya mata abo none ndakase oya gahuru gahuye n'umunyutsi ikintu cya mbere ni uko utagomba kugira iki ariko zahabu yarakocetse hariya naho dore buriya byihorere naho ni loading 90% era bayita kuri zahabu ubuto bwa mbere hano turasaba amagi rero Imana tujye imbere turatashye tuje imbere ariko tutashye neza tashe neza mani uyu munsi ni ukuryama twambaye imbuto ziri kumwiyumvamo iki ariko mani uzi ko uba ufite kontara zigera muri enye ku bigo bigiye bikomakomeye nyine aba ari ikintu cya danje mani none se ubwo urumva utagomba kwiyumva neza none ukaba uri kumwe na Kagarara hose yes nibyo mani rero icyo kintu abahanzi benshi uzi iyo umuhanzi wundi abonye nk'ahantu hari akaraka yakurabura se reka amaye nka ahita avuga ati reka ibyo bintu ntabyo nzi kuko akantu amenya ni kamwe ubundi gahunda ni ugufasha undi ubundi iyo ufashije nawe ugera ugafashwa cyane Kagarara bamuhaye kontara mbona ntago ari kubyumva none byamwise contract mu ntoki hose what is going on ni prank cyangwa nyine bya bintu mpamvu nabyo ngaho ntabwo ari prank kumva ndavuga ati shaka ibintu ziko biri seriye burya mani birakora ariko ruha ruganda tugomba kuruvuga kurusha oya ni ukuvuga ngo nje ndyama mbyuka nduvuga njya kuri toilette mvamo nduvuga muri dushe nduvuga nuko bimeze mu isengesho naho ndushyiramo ni ubwa mbere nibonye mu kazi ni umuforomo ariko gade ntiwagira akantu kambayeho kariya kantu ariko ngo nzagaruka byatunganye niko cyo gihari kiriho wabwira abantu ko ntabwo ari bibi cyane oya tubyihorere yakubayeho nawe tukaba dufashe kaburimbo twerekeza tuvuye mu muhanda w'intuza mu muhanda w'igitaka dufashe kaburimbo kabisa ngo turabashimira abantu mwakomeje kugendana natwe turi kujya mu gikorwa nakwita ni icy'Imana ni n'icy'umwaka uzakimenyeshwa uretse gato dahuka turiya twari utuntu tw'uturabyo izuba ntabwo zari zaza uturabyo ni uturabyo n'uturabyo duto cyane nyine hari ukuntu barasa ka bombe ariko bya misiri bitari byazi uretse gato rero gadi wowe wabibonye nawe ku cyakura nakubonye yewe wabonye imeze gute natuze namubonye ambera ubuhamya nakubonye ntiwambonye gahene yoze cyane agaswingire man ntabwo angana gutya utariye ngana ntabwo angana gutya utariye nabyo wowe birumvikana biragaragara ntabwo ubeshye wabonera ishyano kugendana natwe nabyo ni ibindi ntabwo ubeshye ariko ubu ngubu Kagarara ashatse yanagutegeka ngo hagarara mbanze nk'akantu gato hado arya karaketaje karari ryo kagura ngaho sho yakorera ibyo kagura ngaho kariya karari nka miliyoni 70
60 wa ntago bakampa ugabanyisha umwana wanjye apfa byange biroroshye uri gukatuza abantu mwitonde mugende ibi bintu ni uko bigendamo gake cyane gake reka dusezera ubu bazahita ntituzajya dutanga nimero tuzajya twumva abandi basane nabo bagiye nawe ubyanze ariko nuko ujyayo imvuga nabi ni ikibazo erega ikosa ntabwo ari ukujyayo ikosa bikorwa noneho siko bikorwa muhanda ese ku buryo warangira umuntu agahita agenda akavuga ati oya ukivuga kuri cano kigali cano timu nimero nizi ugahita usanga umuntu arakubwiye ati ariko bari abantu bageze bikubaho n'ubu biri kumbaho ngubu biracyaba wowe ukubikira kure mwana tuzira kanagiye nimishwa ubu ni ukuvuga nimero 0788 400 hagarara nawe 079 mwapfurana nta kuvuga ngo ujye kunyura ku muntu ngo wo hirya yahita agenda agahita ababwira ngo nazana uyu n'uyu ngwino macho kwa macho tubonane ubundi tukore kuntu akazi gakora so rero mureke dukomeze urugendo turabakunda mvugira ngo B1 Gin kwisi hose mvugira ngo Mango 4G mvugira ngo Rujama phone shop ariko uriho tuzajya tumusubiramo kabiri oya niko bimeze ni kabiri cyane sikarahagije ra reka tubageze rimwe ubwo ni kabiri kawe na kabiri kawe yako kane yes tuvuga ngo n'amavuta ya zahabu amavuta meza cyane y'ubuto nimba uri umuntu w'umukiziniye nimba ufite ahantu mu nganda ukora uteka cyangwa se mu mahoteli ushaka amavuta yitwa zahabu kabisa cyane ndabibwira abantu bitwa ba chef de cuisine uzabwire boss wawe ngo nta zahabu erega hari kunjya kurya ibiryo umuntu uza mu maresitora kumva iryo nta cyane niwe nageze kujya ahantu noneho umuseriveri anzaniye ibiryo ibiryo ko biryoshye ni ukubera iki arambwira ati banga nta rindi ko bitekeye amavuta ya zahabu ndavuga ati cyaza amavuta kabisa nta kabari wanje ku mabotike hose no kuyarangura byose biremewe dore ikintu gihari mugore niba udashaka ko umugore azajya kurya muri resitora gura amavuta ya zahabu ngirebe